Hello guys, mumeze neza? Nizere ko mukomeye mwebwe mwese aho muherereye. Mbere na mbere ndabanza mbaye ikaze abari ku mugabane w'isi hose aho muri, ni ukuri mwumve ko mwisanze. Eh? Myegereje abari muri Afurika yose, abari muri Amerika, mu Buraya, ni ukuri hose aho uri hose wiyumve ko uhawe ikaze hano hantu. Kabisa mwegere. Ikindi kandi ntabwo nareka kubasuhuza, ni ukuri nizere ko mumeze neza. Nari mbakumbuye cyane, ni ukuri mubyumve. Abari ahantu henshi hatandukanye, ndakeka ko atari irya mbere mumbonye, ariko mwumve ko nari mbakumbuye. Ni ukuri mwumve ko mbasuhuje mwebwe mwese aho muherereye, abari muri Congo, abari mu Rwanda, abari Amerika, abari he, nka biriya bihugu byose nyine nari maze kuvuga hose, ni ukuri mwumve ko mbasuhuje, ni ukuri ndamukanya yaje bagereho. Yego. Ikindi wenda ku batanzi, ariko ndakeka benshi baranzi, ku batanzi nitwa Murate Cecile, ndi umukobwa w'umwegakazi, ikindi kandi ndi umunyamurengekazi. Ibyo ngibyo ndango birahagije mu kubibwira. Abenshi banzi, ntabwo ari irya mbere mumbonye ku ma social media, ryaba ari irya kabiri umbonye se cyangwa irya kangahe, ariko ni ukuri ku batanzi ni nk'uwo nguwo njewe, uwo ni we jewe ku ncamake. Ikinzanye rero ni ukuri nje kubabwira ngo mudushigikire. Iki ni ikiganiro cya mbere nkoze, urumva cyane iracyari zero, eh? Iracyari zero, nta kintu na kimwe kiriho, ariko mwumve ko ni ukuri mbasabye ngo mudushigikire twongere tujane nk'uko n'ubundi mwari mwaradushigikiye mbere. Hari ahandi twari turi, ni ukuri mwatweretse urukundo mu buryo tutobasha kuvuga gusa, kandi turababwiye ngo mudushigikire, mwongere mudufate amaboko. Mutariho twe ntacyo twakwishoboza, mutariho ntaho twagera, mutariho muri make mwumve ko muri byose kuri twe. Mwongere mukore subscribe. Iyi ni NCTV, urumva ko ni nshasha itandukanye n'ijya twakoragaho mbere, ariko kameme mwaradushigikiye kuri ya yindi, twabonye urukundo rwanyu, kandi uko mwadushigikiye ariko mwongera kudushigikira no kuri iyi ngiyi dutangiye bushasha. Kabisa tubahaye ikaze, tubahaye ikaze, muze mudushigikire. Ni ukuri subscribe yawe ni ingenzi, share yawe ni ingenzi, comment yawe ni ingenzi. Nyabuna turabasabye kubw'imbabazi z'Imana, muze mudushigikire, wongere ukande subscribe. Ni ukuri nta kintu kirenze, ni ukugenda, nta mega bitwara, uragenda gusa uje kuri YouTube wandike NCTV urayibona, ukande gusa hariya kuri subscribe. Ni ukuri uzaba ukoze, uzaba ukoze. Mwongere mudushigikire, mwongere mutuzamure. Uyu munsi ni jewe, ejo ni wewe. Urashobora kuba uri umucuruzi, wenda ukavuga ati: "Se ndakora subscribe n'ubundi ntagihe nzahura na YouTube." Ariko reka nkubwire ngo n'ubwo bucuruzi bwawe hari igihe buzakenera YouTube, ukavuga ati wenda ukeneye kubuzamamaza kugira ngo bigurwe. Ntabwo uzahora ugurirwa n'abantu muturanye aho ngaho, bizagera igihe ukenere kugurirwa n'abari hanze n'abari hehe na hehe. Rero bizagusaba ko n'ubundi uja kuri YouTube. Rero nutanshigikira sinumva ukuntu nawe uzakenera imfashanyo nyuma, ariko simvuze ko ntazabashigikira. Gusa ni ukuri twese muri ubu buzima ni ukuzamurana. Niba uri umucuruzi, ni ukuri nzamura ukore subscribe, ejo nawe nzayigukorera cyangwa se mbe nakwamamariza ibintu byawe kandi bigende neza, kuko muri ubu buzima twese ni ugufatana ukuboko, ni ugufatana ukuboko tukazamurana twese nyine, niyo gahunda. Kameme mwese mwumve ko buri wese bimureba kuzamura mugenzi we. Ibyo byose ukora, niba uri umwarimu, niba ushaka kwamamaza amasomo yawe, nta handi uzakenera YouTube. Kandi icyo gihe nubikenera, ukeneye kwikorera kuri YouTube, utavuga ngo eze undi muntu akwamamarize, uzakenera ko n'ubundi nawe ubona subscribe, sibyo? Rero ni ukuri inshuti zanjye, ni ukuri ndabizi, ni ukuri muri abakunzi. Ntabwo navuga ngo muri abafana, kuko abafana nyine bafana ibyo ukora, ariko ejo n'ejo bundi bakaba bakuvaho. Ariko abakunzi, habe n'igihe utari kubikora, barakomeza bakabana nawe. Rero ni ukuri mudushigikire abakunzi bacu, mudushigikire kuri NCTV. Buri wese yumve ko ari umutwaro we kunzamura, kuko naje ejo namuzamura, ko twese muri ubu buzima ni ugufashanya. Ntawamenya ejo. Uyu munsi birashobora kuba ari byiza, ejo bikaba nabi, cyangwa se uyu munsi bikaba ari bibi cyane, ariko ejo bikagenda neza. Ni ukuri none, ni ukuri yemwe dushigikirane. Subscribe yawe ni ukuri ni ingenzi cyane. Ni ukuri mugende mukore subscribe, ndabasabye, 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 mukore subscribe, mukore share, mushiremo comment, kugira n'ubundi hari ukuntu dushobora kuba twakora ikintu kibe cyagushimisha, ugakenera ko dukora ikindi. Ikizatumenyesha ni comment yawe. Nushiraho comment, tuzamenya ngo runaka ashaka iki. Kandi ikindi, mwibuke ko nje ndahangaha nk'intumwa yanyu, aho muzakenera ko mbagerera, reka mbibabwire, ni ukuri nzahagera. Comment yawe nicyo cyiza cya comment yawe. Nuvuga ngo dukeneye ko utugerera kuba umuco runaka, ni ukuri nzahagera. Abe mutazavuga ngo umuco wa Kinyamurenge, abe muzakenera umuco w'Ababembe, ni ukuri nimuwukenera mukantuma gusa, comment yanyu niyo izabimfashamo kuvuga ngo mbashe kubagerera ku byo mwifuza. Ni ukuri muzajya mwikaza, nureba ikiganiro wumve ko ugomba gukomanta, ukavuga ngo aha byagenze neza, ariko icyo cyiza kurushaho ni uko watuzanira umuntu runaka, cyangwa se ukagenda ukatugerera ahantu runaka. Rero ndi intumwa yanyu, ndi intumwa yanyu. Muzajya muntuma aho mutabasha kugera, nzahagera. Nzakora ibishoboka byose nshimisha abakunzi banjye, abantu bose bankurikira. Ni ukuri nzabashimisha nk'uko mubishaka, ariko kandi bizavanwa namwe, kuko nyine muzaba mwamfashe ukuboko, nk'uko nyine muzaba mwabimbwiye, kuko ntago nabyibwira. Abakuru bazavuga ngo umutwe umwe wibwira ibisazi. Ndashobora kwibwira ko iki kintu ari cyiza, ariko mutambwiye ngo mumbwire ngo tuzanire iki, bya bindi muzabireba, kubera ko n'ubundi muri abakunzi, ndabizi muzabireba. Ariko nimumbwira, nzazana ibyo mushaka cyane. Rero ni ukuri mbahaye ikaze ngo muzisanzure, muzisanzure, mwumve ko mugomba kuvuga ibyo mushaka, kandi mwumve ko nanjye nzababohokera mu buryo bushoboka, nkabagereraho mwe mutazabasha kugera. Nizere ko ndangombwa twumvikanye. Ni ukuri inshuti zanjye, ndabakunda, ndabakunda, muri ingenzi, muri ingenzi cyane, muri ingenzi. Ni ukuri dushigikirane. Ubutaha nzagaruke byibuze mbashimira ko mwabikoze. Yego, ndabashimiye, mwakoze byinshi, mwaranshigikiye ntare ahandi mwamboneraga. Rero ubu ngubu ni ukuri nawe mushigikira, ubutaha nzagaruke nshima. Kameme ndabizi mfitemo kera bamwe, nizeye ko bazakora subscribe, kuko ni benshi bamaze iminsi banyandikira bambwira ngo wagiye he, turagukumbuye, gira uze wongere kandi utuzanire ibindi byiza. Guys, nagarutse. Bariya bose babinsabye, reka mbabwire ngo nagarutse, nagarutse. Nkaba icyo mutifuza naho icyo mwifuza cyose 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 muzakibona, muzakibona pe, muzakibona. Nimukenera noneho n'iby'iwacu, umva, nzabagerera hose mushaka, hose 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 hose. Nimukenera ko shona imisozi nkaje iwacu, ni ukuri nimuhumure nzahabagerera, kugira ngo mbashe gutuma munyugwa. Muzanyurwa, ndabibasezeranyije. Gusa ni ukuri waba uri umwana mutoya gusa ukabuze aho bakandira subscribe, nyabuna ugende uyikande. Ukaba uri umusaza, ni ukuri niba uri umusaza ubwire n'abana, niba utakinabona ubwire abana ati bana, mugende mukandire undi mwana subscribe, kugira ngo tubashe kuzamuka. Ni ukuri twese ni ukuzamurana, buri wese yumve ko ari umutwaro we kumfasha akanzamura kuri NCTV. Ni ukuri muzaba mukoze. Ikindi kandi, niba ufite, waba ufite ikiganiro ukaba wumva cyafasha sosiyete, guys, ni ukuri muzabohoke, muzabohoke, kuko twese kwigisha urubyiruko biragoye. Ariko ndakeka abantu b'abasaza b'abasaje mufite uburyo bwose mushobora kutwigishamo kandi tukaja mu nzira nziza. Rero niba uri umusaza ufite ibintu ushobora kuba waganiriza urubyiruko, ni ukuri bigira umutwaro wawe, wumve ko urubyiruko nirwangirika ni wowe bireba kandi bizakubabaza. Rero jya ubohoka uze, ni ukuri tugukoresha ikiganiro, urubyiruko rubashe kunguka. Ni ukuri ntukigumanire ibintu byubaka sosiyete. Waba uri umusore ufite ikintu cyakubaka sosiyete, ntukabyigumanire, ntukabyigumanire. Ni ukuri twese biratureba, kugira ngo tubashe guteza imbere, dukomeze tunazirikane, sinzi ukuntu nabivuga, ariko nyine dukomeze abana bacu cyangwa se abasore bacu, urubyiruko rwacu rubashe kuba rukomeye, ariko biturutse muri mwebwe. Urashobora kuba uri n'umwana mutoya ukaba waheza ubumenyi umusaza. Rero ni ukuri buri wese uzumva ko afite ubumenyi cyangwa se ikintu runaka wasangiza sosiyete, guys. Ndabasabye uzabohoke, uze ni ukuri ufashe benshi, ufashe benshi. Ni ukuri pe, ni ukuri uzaba ukoze, ni ukuri. Kandi ndakeka si njyenyine uzagushimira, n'abandi bazagushimira. Ariko ntukigumanire ikintu gishobora kubaka sosiyete. Uzaze wubake sosiyete yacu igende neza, igende neza. Ikindi kandi, ni ukuri muzajya mugerageza, muze mugerageza mushigikire umuntu ku cyo akora, apana kumuca intege. Simvuze gutyo kubera ko nzi neza ko wenda muzanca intege, ariko ni ukuri ikintu buri muntu wese akora akabona iyo kimufitiye umumaro, ntukaze uje kumuca intege muri comment ngo uze uri kuvuga ngo karigenza, ngo iki, ngo iki, ngo iki, ngo yiyejeje. Oya, oya, wowe nubona atari ngombwa ko umubwiheza comment zizo kumuha courage, uzakurikirana ikiganiro wigendere, cyangwa se unareke kugikurikirana. Ni ukuri mu neza, kandi simbivuze ku mutima mubi, ariko ni ukuri nimureke muzajya mutanga abantu mubaheza imbaraga, kugira ngo yego urashobora kunca intege, ariko ukazinca mu buryo bwiza, ukaba wambwira ati: "Yego nyine, courage, uri kubikora neza, ariko aha hantu ntabwo byari bikwiye kubikora gutya." Ariko si byiza kuza utuka umuntu, ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza pe. Inshuti zanjye, reka mbabwire ikindi. Ni ukuri njye ntabwo nzanye amatiku, ntabwo nzanye amatiku kuri ino channel, nta matiku nzanye. Ni ukuri tuziga, tuzigira hamwe, tuzigira hamwe kabisa, kandi bizagenda neza, tuzabagerera henshi. N'ubundi ni isezerano, kubera ko nababwiye ko ndi intumwa yanyu. N'ubundi mwumve ko ndi intumwa koko, muzantume, muzantume, nzagenda, nzabagerera hariya hose, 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 hose mwe mutabasha kugera wenda abenshi. Rero ni ukuri tuzazana ibiganiro byigisha, tuzabazanira ubuhamya, kandi ndakeka ko ubuhamya buza buhindura benshi. Je nigeze kumva ubuhamya bunkura ku kantu kamwe n'akandi kubera ubuhamya bw'umuntu nari numvise. Rero nawe burashobora kugufasha, urashobora kumva ubuhamya bw'umuntu runaka bukaba bwaguhindura, nawe ukavuga ati: "Mana we, reka nanjye mpinduke mbe nava kuri iki." Rero ni ukuri muzumva abanyabuhamya, muzumva ama love story. Ndabizi ko na love story hari benshi zifasha, hari benshi zifasha, ukavuga ati: "Mana, yaciye muri ibi bintu, reka nje nzabyirinde." Noneho cyane cyane nk'urubyiruko, ukavuga ati: "Uyu yaciye muri ibi bintu kubera amafuti ye wenda runaka, ariko kandi yabivuyemo kubera wenda ko yakoresheje ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Rero na love story muzazibona ku bwinshi. Aha, ibiganiro by'abasitari. Guys, ni uwuhe musitari mushaka? Muzantume, ndi intumwa, ndi intumwa. Muzantume ku musitari wese mushaka, nzakora ibishoboka byose, kuko nabasezeranyije ko ndi intumwa, nzahagera kugira ngo mubashe kunyurwa. Nuko bimeze. Rero ni ukuri ico nsa n'usorezaho kandi nashimangiyeho cyane, ni ukuri dushigikirane, dushigikirane. Ukore subscribe, ukore share, ushireho ka comment, umbwire ngo ubutaha sisi uzazane kino. Noneho ubutaha ku kiganiro ca kabiri uzakore kano kantu, byibuze kazaba ari keza. Ni ukuri muri comment turayitegereje. As guys, musharing. Niba ufite inshuti yawe ukaba wishimiye ko wenda ndi gushaka iterambere runaka, cyangwa se ndi gushaka kwigisha abantu runaka, cyane cyane si inyungu zanjye nk'inyungu za rubanda, eh? Ni ukuri ufata ikiganiro, aka kaganiro si karekare cyane, ugafata ugasharingira inshuti yawe, nawe umubwiye ati: "Yewe, ni ukuri sharingira uno mwana w'umukobwa, tumuzamure, tumuzamure. Uyu munsi ni we, ejo ni twe." Rero muri ubu buzima ni ugushyigikirana. Uyu munsi birashobora kuba ari nje, ejo bikaba wewe. Ni ukuri muri ubu buzima niko biba bimeze. Rero ni ukuri usharinge, usharinge, ahasigaye unarayikinge kugira ngo YouTube turebe ko ikomeza kutugirira gutya, ikagisakaza mu bandi benshi. Ni ukuri ushireho ka like. Ntibitwaye n'amasegonda 2 gushiraho ka like, gushiraho ka subscribe, kwandika comment wenda niyo twara nk'umunota, Nawe yabaye ndende. Ni nk'uko bimeze, ni ukuri dushigikirane. Rero kandi sinasoza ndahaye ubwoko bwacu mpore. Ni ukuri pole, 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 mpore, mpore, mpore. Mwumve ko ni ukuri mbahaye mpore, mwihangane. Ubwoko bwacu buri guca mu bintu byinshi, wenda umuntu agize ngo anabivugeho yagira na émotion, ariko reka mbabwire ngo mpore, mwihangane. Nta mvura idahita, nta n'umunsi udashira. Kandi ni ukuri Nta gihe kitagira iherezo. Tuzagera igihe tuzataha, kandi tuzataha igihugu ari icacu. Kongo ni iyacu, guys, Kongo ni iyacu. Umunyamurenge wese ahari azoza yicara yikubite ku mutima, avuge ngo Kongo ni iyacu. N'abatugwanya ari bene wacu bakavuga ngo iki, mumenye ko tuzataha. Ese ibaze gutaha ukitwa umushitsi kubera kutaba warise ku gihugu cawe, ngo wumve ko uri proud yacu, uvuge ngo iki gihugu cacu, iyi Kongo ni iyacu iki. Tuzataha umunsi umwe. Reka tureke kuvuga menshi, gusa ntabwo nyine twareka guha ubwoko bwacu bwose mpore. Muri ino minsi hari impfu zibabaje, ni ukuri biri kutubabaza, n'ababyeyi bacu bari kurara mu mashamba. Ni ukuri turababaye, turababaye, ariko one day, umunsi umwe tuzishima. Ndabizi ko umunsi umwe tuzavuza impundu turi mu gihugu cacu, kandi dufite uburenganzira bwose mu gihugu cacu. Ni ukuri mwumve ko mbahaye mpore. Sinareka no gushimira bari abantu bahagurutse bakaja kwitangira ababyeyi bacu. Jewe mvuga ko ari nk'imana za kabiri zaje kubwo kutwitangira. Ni ukuri twigwaneho. Salute, muri abagabo cyane. Umusaza Afande Makanika, Imana iguheze umugisha kuba warahagaze mu cimbo ca Bagidiyoni muri iki gihe. Ni ukuri ku Mana, Imana yo mu ijuru izaguheze umugisha mwinshi utagabanyije pe. N'undi wese ahari hatandukanye ukaba ushigikira Twigwaneho, guys, wumve ko umunsi umwe tuzicarana ifiyeri mu gihugu cacu. Murakoze cyane, Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Rero abari ahatandukanye, ni ukuri mudushigikire, mudushigikire. Ahasigaye byose mushaka tuzabibagezaho, tuzabibagezaho. Murakoze cyane.